Aba ni bamwe mu bahinzi bakorera imirimo yabo mu gishanga cy'Abishenyi ho mu karere ka Kamonyi binubira uburyo imyaka yabo yatabatabwe n'abacukuraga imigende y'amazi muri iki gishanga nyamara ntibabarirwe nibura ngo bishyurwe ibyangijwe kandi aribyo byagombaga kubatungana n'imiryango yabo. Ndumwe mu baranduriwe imyaka ahigeze habaho igikorwa ngo cyo guca imiyoboro ngo yo gukwiza amazi mu bishanga. Nje ntari impari sinari impari nje nsanga bacukuye icyakora barengeje hejuru y'urusenda barengeje hejuru y'ibishyimbo hejuru ya soya baranduye intoryi mbajije bavuga ko ngo bakagombye kuba baranganirije ibintu bakabimbwira nahimakana ko batigeze babimbwira agoronomi w'umurenge aje ansobanurira ko bagomba kubanza bakanganiriza ku icyo ngo ari igikorwa cya leta ndabaza ntese nta ngurane y'ibintu biba byangijwe ngo nta ngurane ibaho yabyo ngo ibintu bishanga ni bya leta gye ikintu cyambabaje umuntu arangije kwiga hayisaza ibintu bya corona kudepoza bibibazo rimwe na rimwe tukana deposa nitubona akazi umuntu yatekereza rero nk'umuntu mukuru akavuga ati reka ntekereza igikorwa nkora nyine ukabona baje kubirenzaho nicyo kibazo gye nagize kuko nkabura twabihinze bari kubireba bari gucamo no byo ku ruhande ntibatubwira tano harinure turashaka kwashyira umuyoboro ntimuzahahinge nibura ngo bazaze twarabirenzeho ntibabitubuza tubonero baje gushingamo imambo kwishyurwaho ngo ntago bishyurwa basanzwe bahinga muri iki gishanga baraza bakabikora ngo nibikorwa bifite akamaro abaturage bakigendera nyuma yo gutezwa ibihombo bikomeye n'ibi bikorwa byakorewe muri iki gishanga barasaba ko byabarwa bakishyurwa kugira ngo nibura babashe gutunga imiryango yabo ngo kuko akariko kazi kabatunze ka buri munsi bakora kwifuza ko ibi bintu tuba twabikoze tuba twagiye tubikora nk'umurama w'urusenda ubu ntekereza ko mu Rwanda ugiye no kushaka mu bagorodira hose nta nawo wawusanga nkuru rusenda nari narubonye rungoye bingoye ari bya bindi byo kugenda uguzaguza abagenzi bawo dufaranga uteganya kuzabishyura usaruye intoryi bikaba nkuko nguko urugemwe rw'urutoryi ubukwi iki gihe menye utarubona hasi y'amafaranga ijana ubwo rero icyo gihe iyo ufashe nk'intoryi 50 60 kazirandura ubuhombeje mu by'ukuri umuhinzi mu gihe bavuga ko twebwe nkatwe tutageze ibindi bintu twiga tukaba tuzi guhinga twagombye guhinga kandi tugahingira kunguka ntabwo nta muntu mbese wagatekereje ko umuhinzi ari wowe uri hasi y'ibintu byose ku buryo duhingira guhomba kumva twifuza rero ko ibyacu byangijwe hari babiha gaciro natwe tuba twakwishyurwa kimwe nuko bagiye gushyira ipota ahantu tuyumva ku maradiyo ko bashingiye ipota mu murima igikorwa bahasanze baranduye bamuha ubwishyu bwayo mu byukuri nanjye sinzi iyo leta idaha gaciro imyaka abaturage bahinze kuko nk'ubu ubara amafumbire washyizemo kabara abahinzi wakoresheje amafaranga wabahembye kandi iyo baje bagaca umuyoboro nk'uyu ahanini naho barundi itaka ugasanga umurima wose urahashiriye nge rero ntekereje amafaranga amaze gushora muri uriya murima barabimbwiye numva ubwa buranyishe ndibaza nkibaze se leta itaza ngo ibanzireke ni buri myaka yere baze gukora ibyo bikorwa byabo nyuma nkumva se nago ndi kubyumva ntabwo babibara baraza gutyo banabituye ku bantu batabateguje ndasaba ko babanze bakatureka imyaka twahinze kera hanyuma bagateguza abaturage bakabanza bagacuma umuyoboro wabo bamara kuca bakabona kubwira abaturage noneho bakajya bahinga imyaka yabo nubwo bose bavuga ko ariko batategujwe mbere ibi bihabanye n'iby'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi wungirije ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza bwana Tuyizere Tade kuko bavuga ko aba baturage bategujwe mbere gusa akaba yatangaje ko iki kibazo atarakizi ko ariko bagiye kumanuka bakegera aba baturage kugira ngo babafashe na president wa cooperative turavugana umunsi ku bundi ntacyo natubwira ariko ubundi n'ibyo bikorwa turimo gukora nibo bazabikoresha nta n'abandi numva ubundi dukora kiriya gishanga twateguje abaturage tumaze n'igihe twarateye imbago zaho ibikorwa bizanyuca kubera ko ikibazo ntacyo narinzi kuko abakitugejejeho mbere bose twaraganiriye kandi ibibazo byarakemuwe ibyo rero ubundi tugenda tuganira nabo umunsi ku munsi ntabwo wavuga ngo urakora ibikorwa 100% bitagira ikintu bikunga ubwo icyo twakora ni ukubaza cyangwa nabo mukabaha nimero zacu bakatugezaho ikibazo tumanuka mu gishanga tukajya kureba ese ibyo bintu bavuga bimeze bite ese baba bahinze
bameze bate. Ikibazo cy'abaturage banjirizwa ibyabo hitwaje ko aho bikorwa byabo biri hagiye gushyirwa ibikorwa rusange nibishyurwe cyakomeje kugenda cyumvikana hirya no hino mu bigo n'inzego za leta zitandukanye haba hazacishwa imihanda amazi ndetse n'amashanyarazi ukaba wakwibaza uzajya yishyura aba baturage bikakuyobera nyamara ibikorwa byabo byangijwe ari byo bari batezeho amaramuko mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda ku bwa BTN TV ndibarushimwe biho ikikeve Christian.